Shuwawa nzagucira inkeri z'amagaragara, shushu shushu. Seshe, kuki uri kwiriza cyane? Waryamye, waryamye papa we, papa wanje, ryama. Umusore ya mama, imishore ya papa, imishore, imishore, imishore. Se musaza wambaye niko ataraza, yatinze hehe? Sinzira umusore mwiza, umusore wa mama, umusore N'abatana. mwiza, karibu. Muraho? Mwaho neza. Ayiwe, kagisha. Kubatinze. Kabyutse. Kabyutse, ariko ukuntu karama kiza. Ese ko utwiso Guhera mu twatukuyogira gitondo. Noneho ngo gafite ubugoro mu kanwa. Guhera mu gitondo. Nama ngacecekesha, ariko kanze. Karize. Karize, karize ko kararira. Ndabona ka gahondobera, ariko kari kameze neza, nta kibazo kari gafite. Ubwo gatangiye gusinzira. Gatangiye Shu, gusinzira. shu, shu, naririmbye. Aye, ndimo. turashize we. Ndazimaze. Inzara noneho umuntu abyukanye. Ufite inzara? Ndapfuye, ni ukuri nazindutse niruka, habe no gukoza ikibiribiri mu kanwa. Ariko uzi kugira ukunda, uzi kuza wabwira ibicuku. Nagiye igicuku, uyu mugabo wo hirya ngo yarwajije umwana. Aho? Nari nagiye kumureba ngo aka kakuzukuru ke kararwaye. Kararwaye? Nirukanse ndakareba, nsanga nigira uruvutura ngo yagakubise, gafite ihoma. Wamugenda gusa n'isimisi, nta niko tubitwaje. Nta koti nari mfite. Uzi ko turi mu bihe by'imbeho. Nabyutse ndagenda, numvaga akazuba kari gatangiye kurasa, mbona ko ngaruka hakeye, ndavuga ati igihe cyo kugenda nikoreye imizigo y'amakoti, reka ngende ntyo. Nyina Kinshasa ntaragera hano? Ntarashika. Mwari mwavuganye ngo araza? Nyina Kinshasa twavuganye, arambwira ngo araza. Aho? Bya bindi nakubwiye wa munsi twasigayemo tuvuga bya nyina Kinshasa na nyina beza, uyu mukazana wiwe. Ahubwo reka manze ndyamishe shema. We muryamisha, muryamisha urebe ko karyama. Kumva amakuru ntuje. We karyamisha, ubwo katangiye guhwita, tukaza unamenyerezaga umwana amaboko. Nta nubwo ari. Uri umumenyereza igitanda. Reka mpamagare nyina Kinshasa numve. Ndacana abona se ntadutaratara mwo gacwa mwe. Muhamagare numve ko yoza, ko nanje nageze imuhira. Atashye, umuhamagara. Allô, mwaramutse mwene ma? Ni meza mubyukanye, bongera iramwishe. N'ubu uraca ukuravugira muri BBC. We nanjye naringeze imuhira, nari nzi ko nza nsanga wahageze, ariko Aho? ndahashitse. Ngwino, banguka. Mubwire ngo nabangu. Banguka, turi imuhira, ni ukuri na inagotomera arahari. Ye we, ni karibu cyane. Ngo araje nawe, ntari kure, yaraje, ahubwo muhamagaye ari mu nzira. Ibyaye na Kinshasa na mwana inabeza nabyo. Ngo bimeze bite? Ngaho bwampamvuriye. Ngo ni bitaraje ga, noneho nibyo ga byari bimuzanye ngo tunabivugane. Aho? Nibyiwe na inabeza. Nabeza? Nibyiwe na inabeza. Iwe na inabeza, ngo inabeza yaramwicaje nyina, amubwira ko amubwira ibibazo byiwe byo gupfakara, ni biriya byaba. Uriya mwana ni umunyabwenge cyane. Uriya mwana ni Ni yararezwe. umunyabwenge cyane, narahageze wa Yararezwe munsi. Nabanye na nyina. Karibu, ntavugwe kabiri. Yewe. We ntuzureka ngo n'abantu bakuvuga. Ntazavugwa Basi kabiri. kabiri. Ayi ayi, ese nobona amahoro ntaje kubareba? Yari yararwaye ga mwene ma, tumuheruka nuvanyije umwana ku ndubi, bavuye kumucikira inyuma, nicyo gihe muherukana. Uraho, uraho, uraho. Ni karibu, ni karibu, ni karibu. None se mwari mukumwe? Uriya mwana wa mama we. Mwaramutse mwene ma. Ngaho ikaha nikaha. Ese njyewe aho ntondagirira? Uro uri ikasura uwuhe? Ko ndagusatira naje nimba. Nkanyonyera, nkanyonyera, nkanyonyera. Ukareba ko ushira. Keraga nzoshika. Mwene mama, usigaye Oya. ugenda Naje kera. akakanyageri. Kano kashema, nimba ari igikoma, nimba ari igikoma asigayemwa. Aho. Kuzamuka ama escalier sigaye byarananira. Aho. Tabona ko inagotomera Yaranatamye. Yarabyiringiye amaze gutamura. Ije wangu inagotomera babaye inzobe akavuga inzobe ni nyuma y'ugutwi dore. Undebere na. Yaratamuye kabaye. No kwirirwa mu nzu. Kabaye. Umwe igikoma uhaye wonse umwana utakigera hanze. Inama za mwana yarazikurikije ngo azomwe amajago 8. Neza nsigaye amajago 8. Ayo 8. Amajago 8. Mwene mumeze neza. Noneho turaho. Ibombwe ryasaze. Ndariki. Ariko iribombwe namwe ryabaye. Ndarikize baza inagotomera. Warumvishije. Yandombye tangawizi. Amazi umuntu agahinda umuriro ukazugira ngo none uri mu mabira yo muki. Umuntu ari mu kumera nk'inkoko yagwaye agafuba. Nuko umuntu ari mu kwamagira gutya akagira gutya kimyirika mu kubikubita ukamukijugunya ku mupaka. Nuko ndacyari umuntu se baratobaguye amasindano dore ahantu nta mubiri ukigira. Userire njewe sinanagezaho. Oya jewe nagize umuriro ndavuga ngo uyu muriro ufite iki ukwerekeye. Njewe icabaye narafunganye. Warafunganye? Narafunganye nzana ikimyira ngira nte ndakorora amazi ndakorora ngira kayi. Naho jewe nagize akayi ndakorora mwene manarara nageza nkorora nawe akabyuka. Nambaye neza mubwira nk'umwana muto. Nageza mbyuka nkaza kwicara hano nkashishamo amazi agasohokera. Narakoroye mwana Rudoviko aza kunshaka. Yananiwe guhumeka. Rudoviko yamambwira ngo uzinduke ku bitaro ngo bakubage mu muhogo. Kuko iyo si rugagara gusa. Nagize akayi ndakorora inakinca ariko gasi ibyatwenyine ibyabo abantu bose. Iyo bundi navuganye na mwana Rusaku. Arimo kwama konkoma ninka kurya kwa rugagara yake. Rusaku mwana. Abana rutebuka nuko. Rusaku ari mu kwama konkoma agakonkoma rutebuka ari muri ariko irateye iri ku isi hose ndetse ngo ari abantu bose ahantu hose birahari n'imbaraga. Ese inagotome nta kantu kari mu nzu abantu bomera. Oya nutuzi ngo mbanze mire utuzi. Oya itumuhe akazuba kasaha hepfo ndahumiwe sinari nzi ko ndenga. None mwabyutse mwene matwabyutse nanjye nari hehe nashimara karaho ubu nyine kamaze ubu nyine nibwo ninjiye nsanga nguko kararira nyina niko ambwiye. Ye urukiryiga kurya ntiruzuba rupfa gushira. Ariko nukurira bisanzwe ntacyo byishe ariko kirizariza ariko kameze neza karanabyibushye urakareba kabaye akagabo umwana asigaye yamavuga ati da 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 urakuribushye. Noneho umwana mama imbabazi agira murakurikiza. Umwana yatangiye kuvuga gateye imbabazi kabo ndazaye gushaka umugore atera inda. Uzi ukuntu Shema ateye imbabazi mwene ma Shema ateye imbabazi cyane. Noneho mungu wiwanje ko aramagira neza amatama bamatamije yarafatanye kubera umubyibuho. Noneho wari usanze inagotomera mbajije ati ku byawe na mwana nari namubwiye ndamubwira ati ina Kinshasa azoba umushitsi wacu nimbeshegwa ngo hano ntuzi uba umushitsi. Nari namubwiye ati hari igitekerezo ina Kinshasa ashaka kuzotugezagaho nk'umuryango. Noneho inagotomera twabaye habaye wa munsi nyine waruvanyije umwana kumucisha ikirimi. Nja kureba ina Kinshasa ngo ngeri we nsanga ari kumwe na mwana inabezo y'umukazana wiwe. Noneho nsanga bafite ibiganiro ko baraganira. Uyu mwana yishaje nyirabukwe. Yemwe igitekerezo nanashimiye bene birya byane. Ubira mwana ni furaka. Hakika. Ababyeyi be ndabazi barabanyamukuru. Buriyaga nabeza ndahuye na mwana n'ababyeyi. Nujaga no gushaka. Kuriyaga nuja no gushaka. Niyo mpamvu baza bavuga nuja no gushingira umwana. Muza mureba niyo aturuka. Muza mureba umuco. Uyu mwana agira umuco cyane. Kandi uyu muco yawukuye ku babyeyi. Ababyeyi. Uyu mwana ungana gutya w'imyaka 20 ngo afate nyirabukwe yama amwicaze noneho amugezeho icyo gitekerezo sinahageze nkumirwa ngatangara. Inabezaga babwiye nyirabukwe aramubwira ati mukecuru rero narapfakaye. Mu gupfakara kwanjye sinabigize mu ruhare. Nanje ni ibintu byambariye urupfu ntiruza ruteguza. Bintu byangwiririye. Kuko nawe Ni ibintu byabaye nawe kuko byamubaye. We sinapfa. Nawe niko byagenze. Nuko ati none njyewe natonye ndavuga ngo aho kugira ngo nishyare hano imba umugore w'umuhana, ati wenda nishe n'izina ry'umuryango nashatswemo, ati n'iry'umuryango mvukamo, ati njyewe natonye ndavuga ngo nshakwe ngende nje kubaka. Ashakwe niko yahembwe. Inabeza abwira umwana wa mama yasanze inabeza abwira ina Kinshasa nasanze ko yamubwira naje yamambwirira harakomeza aziga ko nje na mwene mama ari gutya yamambwira. Nuko noneho ngo abimbwire ndabishyigikira cyane, ndavuga ati uyu mwana atonye neza, umwana utonye gushakwa akabitekereza noneho akaza gusezera nyirabukwe akamubwira akabimusaba. Tiyamusezeye yaramusabye aramubwira ati yamugejejeho icyifuzo ati njyewe natonye ngo nshakwe. Nuko ina Kinshasa si ibi byiwe ngo babimukoze kabiri baraturitse ararira. Ndamubwira ati wirira oroho uyu mwana twumva ibyo avuga noneho tunabitekerezeho. Inabeza arabivuga naje ndabyumva numva ndabishikikiye, ndavuga ati uyu mwana uhaye wirinda kwandavura hano muri uno muhana akaba yatekereje kuvuga ngo agenda aje kubaka byemewe n'amategeko ndetse yanasengewe n'abashumba bakozi b'Imana. Ndavuga ati uyu mwana yatonye neza. Nuko noneho twari ku musozi, twari munsi y'uruzitiro rwo kwa ina Kinshasa, ni nashage wari uvuye gucisha umwana ikirimi, ndavuga ati reka nzamuke nsange inagotomera tunyuze kureba akana nyine ndebe n'ibyo mufasha mu nzu, dore afite akana kandi karwaye. Ndaza ndamubwira ati ariko uzoze mu nzu tubitoneho twese na inagotomera turebe ibishoboka. Muri make ni nk'icyo cyazanye ina Kinshasa, ni nk'ibyo byamuzanye. Noneho nagize nshya mbona mwana nabeza aranicaje ati mukecuru ati naratonye mbona sinzicara gutya, ati umugabo wanjye yari ikinege, ati cyongeyeho nta murumuna we yagiraga, none ndapfakaye ndashaka gutaha nshakwa nama numva ko akarabyo kagira gutya kararabye ndavuga nti kuko kandi ntakaye ku musozi nshenye nje watakaye urarushye kandi ndarushye kandi nje watakaye ku musozi mbyaye mwana uraruha duhari umwana agakura ngapfa nabi sinanabyara n'abandi aho umwana bwacya akitambika, none n'uwo twari dusigaranye n'umwuzukuru ngo aragiye. Komera nyakuri. Dore ko ina Kinshasa yabaye dore amaze abantu batangira kuvuga ina Kinshasa ejo gutuma uzubunza amarira ni ina Kinshasa wagibicece ukabanza ukareba ibi bintu none kuragenda gute. Ni ibyo bya ina Kinshasa uko ni nuko yagize imbere y'umukazana, umukazana tukunguko iyo yagize gutya nyine iyo arize gutya ati naje inza nama numva merewe nabi nanje karira nuko ariko ni ngibyo ngibyo byamuha. Noneho inabeza agomba gushaka noneho.